Hi guys, mazina nanone ni Sadiki François. Uyu munsi mbazaniye breaking news. Uyu munsi kwa kabiri tariki 15 House of Representatives yabashe kushyira hanze stimulus package ya trillioni imwe n'igice. Niyo makuru mbazaniye ikabifitemo ndetse na stimulus check. Nuko maze kubivuga rero murabizi ikibazo cya stimulus check ya kabiri cyari kimaze iminsi kitavugwaho rumwe bitewe nuko aba republike bazanaga package yabo aba demokrate ntibayitore n'aba demokrate bazana package yabo aba republike ntibayitore rero mu kwezi kwa cyenda amatariki mu tariki zirindwi abasenateri bari baragiye mu kiruhuko cyabo cy'iminsi 31 bagarutse kwa kane w'icyumweru gishize ejo kwa mbere tariki 14 abademokrate cyangwa se aba representatives house nayo ibasha kuva muri konje uyu munsi rwo kwa kabiri Nancy Pelosi akaba yabahise ashyira hanze stimulus check package. Iyi package rero yashize hanze ya stimulus check ni package huriweho muziko house yashakaga package ya stimulus ya trillioni 3.4 aba republike ni house yari yarayitambukije ya trillioni 3 ndetse ariko iteguwe n'aba republike n'aba demokrati yatambutse muri house ariko yateguwe n'aba demokrati ndetse nyuma yaho aba republike nabo baza gutegura stimulus check package yabo nabo ya trillioni 1 aba demokrate nabo barayanga icyabayeho rero nuko bashizeho intumwa bashizeho abantu 25 kuva mu ruhande rw'aba demokrate na 25 kuva ku ruhande rw'aba republike babasha kwicara iyo stimulus package babashe guhuriza hamwe baganiriyeho bombi niyashizwe hanze rero na Nancy Pelosi uyu munsi ku tariki 15 z'ukwa cyenda uyu munsi kwa kabiri rero iyi stimulus package ifite amahirwe menshi yo gutambuka kubera ko abademokrate basabaga amafaranga menshi cyane bifuzaga package nibura trillioni 3 n'ibice 4 ariko baje kwiyumvisha ko bakwiye kumanuka bemeza nibura trillioni 2 n'ibice 4 aba republike nabo bari bahagaze cyane kuri trillioni 1 baje kwemera bazamuka kuri trillioni 1 n'ibice 3 iyi rero y'abagabo bateguye bari bahuriweho n'amashyaka yombi cyangwa se n'impande zombi ikaba iri ya trillioni 1 n'ibice 5 umva ko iri hagati ifite amahirwe menshi rero yo kuba yatambuka izaba irimo indi stimulus check yo guhereza abantu bose bazaba ari qualified ndetse izaba irimo unemployment izaba irimo amafaranga yo kurwanya yo gupima virusi no ya corona ndetse no gukomeza gupima abantu no kwirwanya muri rusange hazaba harimo amafaranga y'amaposta imigi n'amastate urumva ni stimulus check nayo ifashe ku bintu byinshi detaye tuzayibaha ubutaha na makuru make tukatugize ngo tube tubahaye ikindi ni maragu Nancy Pelosi yavuze akitangaza yavuze yuko iyi stimulus package batazasubira muri konje batari barangiza imirimo yayo yose harimo kuyitora ku mpande zombi ndetse no kuba bayisunika mu rwego rubakuriye arirwo rwa perezidansi kuba na perezida nawe yayisinya gusa ikigaragara ni uko perezida we yiteguye kuyisinya kuko kwa gatanu icyumweru gishize yari yanabitanzeho komantere avuga yuko abademokrate aribo basa naho bari kwanga gutanga cheque ya kabiri cyangwa se gusohora stimulus package ya kabiri kubera yuko babona yuko bizamuhesha amahirwe yo kuba yatorwa rero avuga yuko abademokrate bashobora kuba babikomeza kubitwara buhoro no kwanga kuyitambutsa
kugira bashyiraho amananiza kugira ngo itazamuha feva yo kuba yatorwa. Urumva rero uko biri kose we yavuze amagambo agaragaza position arimo we ko yiteguye kuba yayisupporting. Reka turebe rero ikizavamo ubutatu zagaruka tubahereza detaye kuri stimulus package tunareba abazaba ari qualified kuri cheque ya kabiri. Nararangiza rero ndagiye mbabwire no ku bantu bakiriye inzandiko icyumweru gishize kwa kane hari abantu benshi bagiye babona inzandiko zivuye muri ARS ziriya ni zo kwibutsa abantu batabonye cheque ya kabiri yuko cheque ya mbere imwe yatanzwe mu kwezi kwa kane yuko bashobora kwa kujya kuri ars.gov muzabona website muri rwandiko mukaprika amataxi yanyu bitarenze tariki 15 z'ukwa 10 kugira mu mwabona iri stimulus cheque ya mbere ku batarayibonye. Murakoze cyane rero ntimwibagirwe gukora subscribe kujya mutazacikwa n'ama video yacu y'ubutaha. Murakoze. Shalom.